Warogaga akuka akagera hariya abantu bari. Ako kaga se njye sinakangukira sinakangukira. Hari amazi utakwinjiramo. Wabonye ukuntu ngenzi gusohokana we? Shashi rurarenze. Apana ruriya ruhita rutura hasi noneho mu gihuru, yewe. Uzi ukuntu ibintu narabyifuje, mbibona mu mafilime, nkabona abakobwa bari koga, ese we. Yesu we. None ni ukuri uransohokanye. Yesu. Niko chéri. Twongere twogere, twongere twogere. Ako chéri, umva nyine. Uzi sha wa munsi mana, uzi wa mutipe, wa mutipe waragenda namwanga. Umwangira iki? Ntabwo wabyumva. Kandi yarakurongoye, kandi yarakurongoye we. Oya, ego mana, ngo twaranabikoze. Mukinani, noneho mukinani byinongeyeho. Yesu, shashiri ntabwo ariko bimeze nawe. Usanye kuba ntabikoreye mu mazi no kuvuga ko ntabishobora, ariko ngiye nihesha agaciro. Uhesha agaciro se? Nanjye nicyo nagukundira, umwana mwiza. Uratandukanye, utandukanye n'abandi bahungu bose. Ndatandukanye wa. Niyo mpamvu mukunda. Ni byiza. Nitwara neza, ubwo se urabyibagiwe aka kanya? Umva muko, jya witwara neza. Ubwo sibyo birakubereye ko nkubaza ukansubiza nabi? Ubwo ubu bitewe n'iki koko? Ngomba biterwa n'iki? Ubwo si wowe wishigaraza kuri papa wagira ngo uri mama nde? Ndetse njye birandeba, nushaka uri mama w'aba miss bose, ntabwo bindeba kuntwarira papa we. Yego mana yanjye, ngo nkutwarira papa wawe? Ariko narumiwe nawe. Papa wawe ni ihene rikira mu kiziriko, wigeze ubona amutwara muko? Papa wawe ni inshuti yanjye, twarakuranye, ntabwo ari ibirenze. Ni ukuri mwana we, ni ukuri rwose, igirira amahoro mu mutima wawe, nta kibazo gihari rwose. Ntuzongere no kunsuzugura n'undi munsi rwose. Uri umwana wanjye, jya unyubaha nk'umubyeyi, nta kibazo, sibyo? Ufite ibiro wa mukobwa we, ufite ibiro pe, ufite ibiro rwose. Mfite ibiro aho ntawe Cyane. mukabya? Ubwo se mfite ibiro koko? Mbega ibiro ufite, uzi ko umugongo. Yego, ugomba kuntetesha ukamakira, ahubwo si ahubwo ongera umeke. Aho ushoboye ukuntu nkunda umuntu umeka kandi nuba ibintu byo kutajya umeka, usiko abandi bazantwara, usiko abandi bazanjyana. Reka nkwihorere we, ni ukujya untetesha ukamakeya nyine pe, ukazimpata, ukumva ko nanjye buriya arumva si byose, ukampakeya nkagukunda nanjye. Ariko se wajya umpobera undeba we? Sibyo chéri? Wajya umpobera undeba? Uvuze ngo iki? Ngo iki? Ngo uri mama? Ndi umubyeyi. Wowe ntabwo uri mama, uri kumva ibintu nabonye wiharaje byo kugendana na papa, nkabona reka mwica. Mva kankubwire, buriya buntu abagutoratozwa mu mutwe, ukamubwira ngo buriya igitanda yawe yafungutse, Ariko narumiwe ko. Ngo supanete yamanutse, ngo aze ngo ayikumanikire. Reka nkubwire njyewe we, ubundi ubwo uranzi ngo uri umubyeyi wanjye, mama se ntabwo nzahana ari ntaho nzi. Umva nkubwire muko, umubyeyi wese aba ari umubyeyi ku mwana, umwana wese aba ari umwana ku mubyeyi. Nese ubwo ngubwo kwishyira hejuru kumva ari byo muti w'ibibazo? Noneho jya witwara nabi muko, iyi si ntabwo isakaye. Ibyo ni akazi kawe, ibyo ni akazi kawe. Nawe waranyagiwe aho ugeze aho utwara papa wanjye. Ngawe mva muko, gabanya amashagaga, tuzabana, humura twese tuzabana. Uzabana na papa, uzabana na Oya, papa. oya, ntabwo aricyo nshatse kuvuga. Nagutwi. Ndatwika. Ntabwo aricyo nshatse kuvuga mukoca bugufi. Ku bana mvuga nuko turi inshuti nyine, sibyo? Nanjye nawe ntabwo turi inshuti, ndakwanga. Nyanga nta kibazo, ariko papa wawe ntibikwiye Ntuzongere no kumutwara rero. kumpagarika kuva waramwariye papa. Mbese Reka gusubiza nureka ni papa. ikibazo. Nureka papa aho niho ubundi se ubushitse wabonye ukuntu wahise umyoka, uzi ko wagurutse kurusha inyoni. Mbese ko Iyo nta uguma hariya mfite amahane. ibiragukore nari kuguciraho imyenda. Oya mama, Kuri jya uca papa, bugufi kuri nyabusa. papa. Akoshera, uzi ukuntu buri uzi koga, Yesu, uzi ukuntu wogaga, Yesu we. Akoshera, ni ukuri wabonye ukuntu ngiye ntazi no koga, wazanyigishije koga. Wewe nzakwigisha, we byore. Njye nafataga n'umuti nkoga nkoga nkoga, ukabona ndaminutse no hejuru no hirya. Huya nakurebaga uburyo nyine uyajyamo. Ese mva nako ese shira ujya ukora ibintu byinshi nyine bigatuma nkukunda, utuntu twinshi, mva mbese urananungura pe, ariko Mbega shira, ibyishimo isengera ndi kumva mu uzi- mutima wanjye. Nabaho Ndi kumva mu ni wowe mutima muntu wanjye. nsohokanye aho bose Ndi twakunda. kumva mu mutima wanjye ntazi ibintu bise bizamo biri kubyinamo, ndishimye cyane. Ako shira, Uvuze ngo iki? Si unkunda? Si unkunda? Uri umwe ku mubumbe. Ngaho nimba unkunda pe, unkunda basi ngaho uzame n'iyo telefone. Oya, jya uca bugufi, humura. None papa wanjye Ni ukuri bamupanga nta iki? kirenze. Papa bamupanga iki? Ntacyo rwose. Nta kintu Ntacyo, mpamupanga. nuko tuba duhuriye mu muhanda. Oya sha, ntago ndi hajya numvishe ngo kwita ngo mama nde, witwa ngo mama nde? Ndi mama Keza. Mama nde? Keza. None se bo bakakwita nde nimba yitwa mama Keza? Mana yanjye. Ese ushaka n'ukundi banyita mama Keza, hari ikindi? Reka nkubwire rero, nimba ari mama Keza, hari igihe ibyo bya Keza byahinduka kabi. Yego, none ko nta bindi byari byihishe inyuma se, ndamureka gute? Okay, tuzahore ndeke kumusuhuza, nicyo wifuza? Sinjye ndabizi, ntabwo nzaba mwamenyaniye. Kuba utahazi rero, cana bugufi, nta kibazo kuko nta kibyihishe Oya, ntabwo inyuma. naca bugufi bitewe n'uko ntazaba mwamenyaniye. Wabura mwaramenyaniye na hahandi haje kugufungira igitanda no kumanisha supanete, kandi ntabwo nari imari. Yego barayanjye, ntaho yageze mama, n'aho ntuye ntabwo arinjiramo kuko agiye mfite umugabo n'abana, ubwo se yabaza gufunga buri gitanda? Umugabo aba mu Rwanda? Ntabwo ahari ubu ngubu. Agiye hese? Yagiye muri gahunda z'akazi. Ni ubwa mbere se wumvishije abapapa cyangwa n'abamama baba bari kuri mission z'akazi? Oya, ibyo ni ibisanzwe, ariko nyine kugenda ugatwara papa w'abandi, ugashaka kugira abana ukababera mukase, ubwo se ushaka kuba muka data, ubwo uri kubona twashobokana koko? Uko utekereza ntabwo ariko biri. Icyakoze n'impamvu udashaka kumva wenda igituma mvugana nawe ni nk'uko nawe twahurira mu muhanda mukanya tugahura n'undi muntu agabona turimo turaganira, uri kumva? Nta birenze, ni ukuri. Shyira umutima hamwe, nta kibazo rwose. Noneho katubire. Utazananteranya na mama wawe umunsi yaje, rwose nta kibazo n'ikintu. Mama se ubundi uramuzi? Muzi ku mafoto. Kuyiguha gusa akiranye gute, akiranye gute? Sheje, uri kuvugisha ukuri? Sheje, uri kubeshya? Dore ngiyi, dore iranafotora. Ngo ugiye kuyima? Dore iranafotora. Sheje, ugiye kuyima? Irafotora. Dutuma ngo muri ko Eh? ugiye kumpa telefone? Nakubwiye ngo iranafotora. Uri sérieux se? Irafotora. Ugiye kuyima? Cyane. Nguki? Niyo mpamvu Sheje, uri gukina? Nari nagupangiye kuguha kano, ariko bitewe n'ukuntu n'ibyishimo wanteye, ganze nguhe iyi ngiyi, nawe ujya wifotora wirebe ukuntu uri mwiza. Jya ubanza wirebemo. Sheje, ni iyanjye? Yifate ubona, yirebe, yifateho, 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 yifateho ubona, yirebe. Sheje, Yifateho. uri gukina? Oya, Cyangwa ni za sinjya gukina. blague zawe? Oya, akira kankukoremo password. Yifate ubona, yirebe, yifateho, akira, ibanza uburyo agasirifi banza. Sheje, ugiye kuyima se? Nkwereke njyewe ko Sheje, ngawe. kino. Sheje, urimo urabeshya. Selfie. None se ni uko nzahanifotora? Banza rero ifoto ivuyemo. Sheje, ni iyanjye? Sheje, mbabara na watu. Oya, ariko gukumana Sheje, kwari ni uyimenye we. iyanjye, Yesu. Niko kwari uyimenye Ngaho utarakira yime impano. Sheje, utisubira. Akira ngo impano. Sheje, ndagukunda. Yesu. Sheje, Yesu we, noneho Yesu we. Urutabo. None bafotora gute? Urutabo ukanda gutya. Unayigishe Sheje. Oya, ukanda gutya ukabura foto ye, wakanda hano ukabagiye WhatsApp, ukumva. Yego. Wakanda hano ukaba ugiye YouTube, wakanda hano uri kumva ukaba ugiye Yego, ibyo nabibonye. Guhamagara, Ibyo nabibonye. uri Ngo nyereka kumva? ya mafoto twafotoye ahantu yakura. Ya mafoto dore uza hano kuri memory ya telefone. Kumva? Shishiri. Ukare, uri kumva? Ugahita uza dore singaya yarigaragaje, singaya. Yego ko mana, mama kumva muzi ku mafoto kandi uvuga ngo uri inshuti y'umuryango. Nese kuba ndi inshuti, twari twaraburanye tuza kubonana, cyangwa se naguhisha kera karatereta tukiri abana. Uri kumva? Uri kumva? Bitwaye Uri iki? kumva? Ibyo bitwaye iki kuko cyangwa Oya, nshya bugufi biki? Ntabwo hakwicira urukundo hajya haca urwango di. Ubwo se ndabayobewe. Ubwo si ibyo nabyo yabizi, ariko ubwana bwinshi igihe bwari kujije we, ariko urumva ukuntu bawusherekeje ngo haciye ngo ubu inshuti ngo nacu, ibyo se ni ibiki? Ibyo ni ibyo, uko mbivuze niko biri. Ego mana, ese ubwo wowe ko nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi, uri kwizamura wumva ko wankoraho ikigogo? Ehe, ntabwo ushwanya gusa ukagira ngo Ari wowe se? Njyewe nyine. Ari wowe. Ariko uri kundeba ukajya ukansuzugura. Umva amakuru, cyangwa se reka nkurekera nigendere, ndi kumva ufite amagambo menshi utanashaka ko twumvikana ko mubwira amakuru. Sawa, bye, Twumvikane, umbwire nawe Oya, makuru. igendere. Oya, tutoreka kumvikana ukantwarira papa. Oya, ntabwo namutwara, Oya sinanabikora. sha, ni ukuri ko Imana kera mwarakundanaga, ahubwo mbwira amakuru. Oya. Kubera kera mwakundanaga mushobora guhura ukamutwara. Mutwara se mumaze iki kandi mfite uwanjye? Eh, ngaha ntacyo ufite uwawe, ngaha mumake, ngaha mbwira. Wewe ahubwo nimba ushaka kumenya wenda nk'imva n'imvano y'impamvu tugendana neza, uzaze mu rugo unsure, nta kibazo. Hasi iwanyu ndahazi. Se sinabonye uziranye n'umukobwa wanjye? Umukobwa wawe uhese kandi? Kerema. Ariko noneho ngo nde? Kerema. Clementine se n'uwawe? Ni umwana wanjye nyine umfasha mu kazi ka buri munsi ko mu rugo, n'usigarana abana igihe bavuye ku ishuri, niwe ujya kubafata, Nasi niwe ubategura. Kankubwire, uri kumva? Oya, nabonye muziranye, nta kibazo, azahakugeza mu rugo uzaze Clementine, tuganire. oya, banza wumve. Clementine uku nakumbwira ari kuri ko mbana waba uri Imana y'u Rwanda. Ego kowe, njye nta ribi ryanjye kumbona, ndi umubyeyi wiyubaha, humura nta kibazo. Mwana wawe uzaze mu rugo tuzakwakira, hari n'utuntu twinshi twiza rwose, uzaze tuganire, nta Clementine yambwiye ko kibazo. yikundira umushyushyo. Umushyushyu se ko mu rugo nta kiyabuze, atari n'umushyushyu Ukuntu nta yambwiye kibazo. Ngakira n'akaraba akira sevara. Si ubona rwose nuko urakoze, narakubaye akana keza. Clementine yambwiye ko uri umuntu mwiza. Nta ribi rwose, urakoze mara. Ntubona ubundi se uwabaye gutya ubura iki koko kuri umukobwa mwiza? Ariko ndebe Ariko akanda kamari kantu, uzaza mu rugo ukahasanga. Ego. Sawa. Yababa we, mbega umukobwa, ariko n'umwana mwiza, ntarebera iki, ariko si ikibazo n'ubundi azaza mu rugo. Ise ko ejo bundi twashwanye ntanashaka kongera kumuvugisha, ariko ntarebeye umwana ni umugisha we, ntabwo namuhemukirana n'ikibazo cyiwe, azaza mu rugo twiganirire. Ariko se nyine nansaba imbabazi ntacyo bizaba bitwaye, bizaba biciyemo neza, noneho n'abana turi inshuti, nta bintu byo guhura agakihora gakubite ngo agire umwana mwiza, ntarengere rwose. Yesu we! Sigaye se yigaragaza. Chéri, nuko ngiye kujya nsa manu we, chéri, manu urabimpa? Ndayiguhaye, ndayiguhaye.